Inzoga iba ikoze nka alcool. Urumva, iba ikoze nka alcool, kandi alcool iyo uyishyize ku ntoki yica iriya virusi, urumva? Ibishoboka. Iyi nzoga yica virusi neza neza. Nta muntu warwaye iyo nzoga wakwicwa n'iriya virusi, ndabona. Niyo mpamvu pe. Ibintu rega njyewe nize infirmière, njyewe nize infirmière, buriya mutazandeba gutya. Ariko wizehesha. Njyewe nize infirmière kuri nuzi Petit Séminaire Karubanda. Ariko ibyo uvuga ni ukuri, inzoga nta wayinyweye nta kibazo wagira. Rero ndakubeshya, iyi ngiyi iba imeze nka alcool. Ubundi nkaba harimo alcool, usoma aho ngaho ku icumi, aho ushobora kuba harimo nka kangahe, 2.5. Ahubwo se ugira ngo ni inanda, ugira ngo ni inanda yeninyishe? Dusubire mu cya kiganiro, ahubwo ndashaka kugutembereza. Unembereza njyewe? Cyane kazi. Muzi mwumva amategeko, mwumva radiyo, muba mukiye mu gihugu muri iki gihe cya korona, mugiye kunywa inzoga, ariko iki gisaza amategeko yose muyica, muri mu nzoga ateranye aha ngaha ni mu kabari, ntabwo muzi mu mategeko, ntabwo mukanura reka, nta n'isoni. Agusha, uzi umuntu ukubise? Umuntu nkubise se uri ubwoko ki? Ubu uzi umuntu ukubise wowe? Ariko kubise se koko? Uri umusinzi ho. Ubu nk'uyu nguyu, ubundi ugira ubwenge, ubu uzi umuntu ukubise? Uri umusinzi ahubwo, ntugenda gukubita n'isoni. Ntabwo yatinyuka. Umaze gutera amahane gukubita. Njyewe ninjira mu nzu, njyewe nkwereke, njyewe uzi ubu ngubu uzi umuntu ukubise? Ahubwo mwese ndashyize Nze nkwereke sha. Ntabwo akuzi neza. Uzi umuntu ukubise ubu ngubu? Umwana atinyuka. Wowe ninjira mu nzu, njyewe nkwereke, njyewe ubuze umuntu wowe uzi ukubita, wowe Uko uramuzi? ni ukubahuka pe. Wowe uramuzi? Njyewe nkuremo nkwereke, njyewe uramuzi? Njyewe utagipfukama hasi se nyine wambwa? Nagire vuba rwose. Pfukama hasi mbese. Nagire vuba, nagire vuba. Ugatinyuka. Ntabwo duhaguruka tumuhura. Ugatinyuka njyewe ugakubita umuntu nkanjye? Ntabwo yakuze. Hereza hano, hereza hano iyo nkoni. Nagire vuba. Njye ntabwo njya nkunda. Kubahuka umuntu nk'uyu. Uyu mwana ariyenze, yariye zinga w'ipusi iriyo. Ubwo yaje yanyweye ibiki? Ni ibiki, ni ibiki? Tête vide, imbécile. Ntabwo wowe ubuze umuntu ukubise njyewe. Iwacu ntabwo tujya tuvuga. Njyewe uranzi wambwa? Aratinyuka, aratinyuka cyane. Wambwa, ubuze umuntu urimo urakubita wowe? Uko ni ukubahuka rwose. Gutinya y'imbwa nk'iyi ngiyi izi kamenyera njyewe. Umva. Bara rwose, bara narabibeshyeho, mu mbabare narabibeshyeho, ntabwo muri iki. Iryo kosa rizongera kubikora. Yajya ahandi, babara rwose, babara narabibeshyeho, mbabarira. Umugongo urawuvuye, kubita ahandi, kubita ahandi, mbabarira, mbabarira, ntabwo nzongera. Abakosa. Njya ahandi, sinzagaruka aha ngaha. Itahaguruka vuba. Akana n'imbwa. Uhita ugenda vuba vuba, uhita ugenda, ntuzongere kuyobera hano wowe wambwa we. Urakinisha wowe umufundi wowe, ntuzongere kumenyera umufundi n'umunsi n'umwe. Ndakinisha iki? Ukize ibikotwuri, uzi ibikotwuri? Mubiswe n'umufundi. Kugenda bizamuka, mwamenyereye kurya ibyo. Ndasuzuguritse. Ntuzongere kutwibeshyaho sha, yanza wa muturage. Ndagayitse. Ubu se ndavuga, ndatangira kuba mvuga ngo wakubiswe n'umufundi. Tuba twaje kugusura. Ngo hano sijya ngo. Erega abafundi mukorera amafaranga menshi, waraturwaje muri korona. Wafata Waraturwaye. 5000 ntangira gukorera muri fondasiyo, ugashyiraho 7000 nkorera nk'umusharupansi, ugashyiraho 8000 nkorera nk'umutuwatiri. Mama wageze kandi warize. Umva, niho ubera umugabo kabisa. Ugashyiraho 8 nkorera n'umuferayeri, kugira ngo ayo mafaranga Warize ni mama, ahubwo reka nkamare bunyongera kandi sha. Ayo mafaranga mutayanywereye naza. Mari inzoga batwogeza ariko. Umva, urabyanga shiri yambwa kabisa. Ntangiye no gusinda. Umva. Bamena kamushi kanjye sha, bamena burushete rwose. Urayemeje rwose, yanga urabona ukuntu yari gusuzugura. Ntabwo atongera ngo uramuhabura.